uyu muyoboro wacu witwa ibiyaga bigali tv bakunzi bacu mwe mukurikiye ibiyaga bigali tv tubahaye ikazi ubuturi mu masaha y'umugoroba mu karere k'ibiyaga binini ibiyaga bigali turi ku munsi wa kabiri w'icyumweru itariki ya mirongo itatu z'ukwezi kwa kane umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kane bakunzi bacu mwe mudukurikiye kuri uyu mubiro wacu witwa ibiyaga bigari tv tubazaniye inkuru ikomeye cyane ni inkuru kandi mbisubiramo ko ari inkuru ikomeye impamvu ukuntu ari inkuru ikomeye ikome ngiye kukugezaho ibyo perezida emmanuel macron yaganiriye na perezida cisekedi bakaganira mu muhezo maze bahita bajya kuganira n'itangazamakuru mu ncamake bakunzi bacu mbere kumba kubwira uko byakabaye nkabivana mu rurimi rw'icyongereza mu gifaransa ndetse no mu cyongereza biri mu nkabishyira mu rurimi rw'ikinyarwanda ngiye kubwira mu ncamake perezida w'igihugu cy'ubufaransa yemereye inkunga ikomeye cyane perezida isekedi byumwiariko irimo gutoza abasirikare bazajya barwana baza gutozaaasirikare usaamaikmukoezaigisirikare cya kok nsasa ibindi bikuntu bikomeye cyane bakozi bacu ni uko perezida emmanuel macuru perezida w'igihugu Bufaransa yavuze ko ngo ingabo z'u rwanda ngo ziri ku butaka bwa Congo Kinshasa ngo akaba yarasabye perezida kagame ko zava ku butaka bw'igihugu cya Congo kishasa yasabye yuko ngo imirwano ihagarara bakunzi bacu reka none nonge nabikugezaho nari nkubwiye mu ncamake ibi byose ndagira ngo nkwibutse ko u rwanda ruhakana ibi birego byose bashinjwa na koko kincasa ndetse na wa perezida w'igihugu cy'ubufaransa ndetse yewe na emu makumyabiri na gatatu ihakana ko ifashwa n'igihugu cy'u rwanda bakunzi bacu ni mu nkundire mbagezeho ibyo perezida giseke yaganiriye na perezida emmanuel macro ariko ni cyane ku byo perezida emmanuel macro yemereye mugenzi we w'igihugu cya koko ijasa ndetse n'ibyo yavuze ku bijyanye na ebm makumyabiri na gatatu ndetse n'igihugu cy'u rwanda ngo uhaye ikaze uyu muyoboro wacu witwa ibiyaga bigari tivi jya munsi y'iyi videwo kandi sasikorayibo maze ujye ukurikira amakuru n'ibiganiro byacu bya ibiyaga bigari tivi ibiyaga bigari TV rero ni urubuga rukugeza amakuru ya politiki diporomasi ndetse n'intambara tukibanda muri ibi bihugu byo mu karere k'ibiyaga bigari mbere na mbere bakunzi bacu perezida w'igihugu cya congo kinshasa emmanuel cisecidi yaganiriye na mugenzi we w'igihugu cy'ubufaransa emmanuel Macron perezida wa congo kinshasa antoine feliix cisecidi akomeje urugendo rwe mu bufaransa ni nyuma yo guhura na perezida Manuel makuru bakaba bagiranye ikiganiro n'abanyamakuru ibiro by'umukuru w'igihugu muri congo Kinshasa byakuvuze ko perezida emmanuel makuru n'umugore we bakiriye perezida felix gisigedi n'umugore we denise nyakeru mu biganiro abakuru b'ibihugu bombi bagiranye mu muhezo harimo ubufatanye mu by'umutekano umuco uburezi ndetse n'ibidukikije perezida w'ubufaransa emmanuel macron yavuze ko ngo hari imishinga myinshi igihugu cyake kizakorana na kongo Kinshasa. muri iyo mishinga bakunzi bacu ndagira ngo ngufashe utega matwe. harimo umushinga wo guteza imbere ibikorwa remezo mu mikino kubaka urugomero rw'amashanyarazi rwa inga ndetse no guteza imbere ibidukikije n'ibindi ikintu gikomeye bakunzi bacu aurikiye ibiyaga bigari tvi niuko ubufaransa bwavuze ko ngo buzakomeza gukorana n'igihugu cya k'inshasa mu bijyanye no gutoza abasirikare barwanira mu ishyamba ku bijyanye n'intambara iri mu bice bitandukanye bya koko k'inshasa emanware makuru yavuze ko ngo yamagana imitwe yose yitwaje intwaro kandi ko hadakwiye kubaho kwitana ba mwana aha rero niho yavuze yewe makumyabiri na gatatu avuga ingabo z'u rwanda avuga na perezida kagame ndagira ngo ukurikire mu kanya ngiye kubikubwira mu kinyarwanda noneho mbikubwire byose uko byanakaba byakabaye perezida wa mpayuwaru yavuze ko ngo yamagana ibitero bya E mu makumyabiri na gatatu ndetse ko ngo perezida wa mpayuwaru makuru yagane na perezida paul kagame ku bijyanye n'uko u rwanda ngo ruhagarika gutera inkunga e mu makumyabiri na gatatu perezida Emmanuel mpayuwaru yavuze ko u rwanda ngo rwahagarika gutera inkunga e mu makumyabiri na gatatu ngo no gukura ingabo z'u rwanda ziri muri congo bakunzi bacu perezida Emmanuel mpayuwaru yavuze ko avuga ko ngo ashyigikiye ibiganiro kuko ngo byafasha kugarura amahoro n'ubwumvikane perezida wa yavuze ko ngo bizeye ko ubufaransa buzabafasha kubona amahoro kandi ngo abashoramari babwo ngo bagafasha igihugu guteza imbere harimo no kubaka ruriya rugomero rutanga amashanyarazi rwa inga bakunzi bacu reka yatangiye perezida manwere makuru agira ati emanwere makuru on de wara inisita drc congo deyikanoti bitusi to sitandadi ngo ku bijyanye n'intambara iri kubera mu burasirazuba bwa kongo ntabwo hagomba kubaho ukunyuranya cyangwa indimi ebyiri we who defended territorial integrity in europe we also defended it in africa turajwe ishinga no kugira ngo turinde kandi turinde ubutaka ndetse n'ubusugire bw'ubutaka bw'i burayi ariko kandi tugomba no kudefanda no kugira ngo tugomba no kudefanda mbishyire mu kirangantego cyangwa tugomba tugomba no no kurinda ko ubutaka bw'afurika bwavogerwa a france will never compromise on the integrity and sovereignty of the drc twe nk'igihugu cy'ubu faransa tuzakomeza kubaha ndetse no kutarya indimi kugira ngo ubutaka bwa kongo n'ubusugire bwa kongo butavogerwa perezida emmanuel makuru yagize ati The emu makumyabiri na gatatu masitopu fayitingi endi wivuro foromu the teritorizi iti okipayizi umutwe w'inyashyamba wa emu makumyabiri na gatatu turabamwamagana ugomba guhagarika imirwano no kuvana ingabo ku butaka bwa kongo the population of drc has suffard for three dicade abaturage b'igihugu cya kok inshasa barababaye bihagije mu gihe cy'imyaka isaga mirongo itatu france will continue to fight so that it is not forgoten and that solution is found ubufaransa buzakomeza kurwana ndetse no gukora ibishoboka byose kugira ngo abaturage b'igihugu cy'akubakisha sa babone igisubizo kirambye kandi ntibazigera bibagirana they can be no double standard ntabwo hagomba kubaho ukunyuranya cyangwa no kugira indimi ebyiri emanwere makuru yakomeje agira ati we believe that dialogue and the search for diporomate security solution is more effective to deti turatirizere yuko amahoro ndetse n'ikibazo amahoro, imahoro n'ibiganiro ari wo musingi wo kugi umusingi mwiza kugira ngo dushakire amahoro uburasirazuba bwa kongo nafingi be egisikurudedi endi wiri do evirifingi yuzu foru eti yici siteji turayizera ko nafingi shudidi egisikurudedi nta kintu na kimwe kigomba kuvanwaho kandi tuzakora ibishoboka byose kugira ngo ibi byose bigerweho Emmanuel macron yagize ati war in the east african of country french president emmanuel Macron Rwanda to seize all support." emmanuel Macron ngo arashishikariza urwanda guhagarika ubufasha M23 and to withdraw its force from drc turimo turashishikariza igihugu cy'urwanda guhagarika ubufasha bahereza M23 ndetse no gukura ingabo zabwo ziri mu gihugu Kongo Kinshasa. bakunzi bacu akaba yatangiye ikiganiro aseka yishimye na mugenzi we agira ati when i goe to izi demokarati repubulike ofu congo yuwekanidi izi friend ati ''perezida wemanwani makuru avuga yuko ubwo yari mu gihugu cya cy'akokinshasa ngo yakiriwe neza cyane na perezida josephine mu by'ukuri ayivuze aseka ngo iwenti izi faresi bandari ngo yaratembereye agira n'ahantu biti bandari ngo kandi akaba yagezeho ahereza ikaze mugenzi we cisekedi ati i welcome you as a friend to pari ati ndaguhereza ikaze cyane nk'inshuti yanjye hano mu murwa mukuru yipari because here it is a pari hano ni pari mu bufaransa began ejockington akaba iavuze aseka cyane maze aboneraho kuvuga ariya magambo

komeye cyane igihugu ckizakora na kong k'inshasa harimo guteza imbere ibikorwa remezo mu mikino kubak rugomero rw'amashanyarazi rwa inga no guteza imbere bidukikije n'ibindi ubufaransa bwavuze ko ngo bazakomeza gukoraa na kongo mu bijyanye no gutoza abasirikare barwanira mu ishyamba bakuzi bacu niikintu gikomeye cyane igihugu cy'ubufaransa cemereye igihugu cya kooinshasa harimo no gutoza abasirikare bagezweho bagezwehobo kurwanira mu mashyamba kujya mu mashyamba abakozi bacu ku bijyanye n'intambara iri mu bice bitandukanye bya kokeshasa ni ubwo emmanuel makuru yavuze amagambo akomeye cyane avuga ko ngo yamagana imitwe yose yitwaje intwaro kandi ko adakwiye kubaho kwitana ba mwana perezida mu kumwe makuru yavuze amagambo akomeye cyane ariba igihugu cy'u rwanda na e, m 3 yavuze ko ngo yamagana ibitero e, bya m ndetse ko ngo yaganiye na Preza Paul kagame ku bijyanye n'uko rwanda ngo ruhagarika gutera inkunguya m kbttu no gukura ingabo z'u rwanda ziri muri kongo Preza bakora vuga ko go yashyigike ibiganiro kuko byafasha kugara amahoro mu bwumvikane baze bakunze bacu akavuga yuko ngo butaka bwa kongo k ubusugire bwa kongo kinshasa, kinshasa bugomba kubaha kandi bo intibuvogerwe nk'uko ubutaka ndetse n'ubusugire bw'ibihugu by'uburayi bugomba kurindwa kandi ntibuvogerwe bityo ngo no bwa Afrika by'umwareko ubusugire bwa konkoka inshasa bugomba kurindwa ntibuvogerwe mu gusoza president perezida yavuze yavuze ko president isekedi yavuze ko ngo bizeye ko ubufaransa buzabafasha kubona amahoro kandi abashora abashoramari babwo bagafasha igihugu guteza imbere harimo no kubakora rugomero rutanga amashanyarazi rwa inga bakunzi bacu ngibyo icyo twari tubazaniye hano ku biyaga bigararitivi ndakwibutsa ko ibiyaga bigari TV ni urubuga twabashyiriyeho ugiye kuzajya ukurikiraho ibiganiro byacu bya buri munsi mu minsi zazo uzajya ukurikiraho ibiganiro byacu byinshi bakunzi bacu wajya munsi y'ividewo ugakanda sasikorepu maze ukajya ukurikira amakuru n'ibiganiro byacu bya buri kanya maze waduhereza ibitekerezo wicaye muri komenti sekisheni ugakora layike ndetse na shiya kugira ngo ujye utwumva bya buri kanya maze unaduhereza ibitekerezo kuko bidufasha kubaka amakuru n'ibiganiro byacu tukugezaho udakubitsa ko ibi byose biri kuba ubufaransa kongo kishatsi igashinja u rwanda gufasha im maki a 3 u rwanda rurabekana rukabitera utwatsi ndetse yewo na im makia3atu ihakana ko idafashwa n'igihugu cy'u rwanda bakunzi bacu reka tubihanga amaso